Reka nkuhereze ikaze kandi ndusheho kukwifuriza kugira ibihe byiza. Iyi ni Channel Kamatoki TV. Uyu ni wo mwanya wo gukanda subscribe ku kajambo gatukura gusa maze ukajya ukurikirana ibiganiro nk'ibi ngibi umunsi ku munsi. Uyu munsi reka nkwifurize kuza kugira ibihe byiza bitandukanye n'ibyo wagize. Reka nifuze ko Nyagasani aza kujya mu mibereho yawe no mu buzima bwawe, maze akasubiza ibyifuzo byawe wifuje kuva kera kugeza n'ubu. Nguhaye ikaze Nizeyimana Jean Bosco, tugiye kuvuga ku biyobyabwenge mu myaka yashize no kugeza ubu ngubu. Kuva icyo gihe hahereye kera havugwa yuko ibiyobyabwenge byangiza ubuzima bw'ikiremwamuntu, Abahinde cyangwa Abahindu. Mu mafilime yabo cyangwa se muri sinema zabo zikunze gusohoka bavuga yuko itabi ryangiza ndetse rikanica n'ubuzima bw'abantu batari bakeya. Bavuze yuko ari cyo kiyobyabwenge gishobora guhitana umubare w'abantu benshi cyane kurenza ibindi byose. Ntabwo ariho gusa, ahubwo isi yose yugarijwe n'iki kibazo cy'ibiyobyabwenge. Hirya no hino, haba muri Amerika ndetse na leta zindi zigiye zitandukanye, ibiyobyabwenge bigenda bifata intera ku rundi ruhande ndetse rukomeye cyane, ariko nanone bakavuga yuko ibiyobyabwenge bishobora kuba byinjiza amafaranga kurenza ibindi byose. Reka tuvuge ku rumogi. Mu gihugu cya Mexico cyangwa Mexique, beza urumogi rwinshi cyane ndetse toni z'amagana. Bavuga yuko uyu mugabane ari wo uriho urumogi rwinshi cyane. Ntabwo ibiyobyabwenge ari urumogi gusa, ahubwo ibi by'urumogi na byo biba mu biyobyabwenge, ariko nanone biri mu moko menshi cyane. Hari icyo tuzi nka kokayine, hakiyongeraho urumogi ndetse n'andi moko menshi agiye atandukanye. Hari ibindi bintu bishobora kwangiza ubwonko bwawe cyangwa umutwe wawe ndetse bigatuma iminsi yawe yo kubaho iba mikeya cyane. Nabyo byitwa ibiyobyabwenge. Ni gute byakwangiza ubuzima bwawe? Ni ibihe bintu ushobora kwirinda byitwa ibiyobyabwenge? Nguhaye ikaze muri iki kiganiro. Reka duhere ku rumogi cyangwa se duhere ku itabi risanzwe, isigara, iri ngiri tuzi twese. Isigara kwita kuri iryo tabi ry'isigara ku gifuniko cyaryo haba handitseho ko iri sigara ryica ndetse ryangiza abantu benshi batari bakeya, bakaba buri mwaka bapfa bazize iki kiyobyabwenge cy'isi itabi. Itabi ni ikintu buri wese agenda akagura maze bagakurura wa mwotsi bohereza imbere. Nyuma y'amasaha makeya cyane wa mwotsi uragenda ukitekera ku gihaha, igihaha kigatangira gusa umukara. Nyuma y'igihe gitoya cyane igihaha gitangira gutoboka. Ibi ngibi bigatuma igihaha cyapompaga amaraso cyohereza ku mutima, umuvuduko wacyo utangira kugenda gakeya cyane, bikaba byakuviramo guhita upfa. Ngibi ukuntu itabi rigenda ryangiza umutwe wawe. Ikindi kintu umuntu wese unyweye itabi nk'ikiyobyabwenge wenda bita urumogi atangira kugira ibyiyumviro bitandukanye. Hari umusemburo uba mu mutwe witwa rezidoinihazi. Aka ni akaremangingo kaba mu mutwe w'umuntu. Buri uko unyweye ikiyobyabwenge nk'urumogi iki ngiki, nyuma y'iminota mikeya cyane umaze kukinywa, aka karemangingo kakira ubundi bushobozi butandukanye n'ubwo kari gafite, maze kagatangira gutanga imisemburo itandukanye mu mutwe. Hakaza ikimeze nko kuvangirwa cyangwa icyo twakwita nk'ubusazi, ugatangira kubona ibidahari, ugatangira kuzungera. Uyu twabara nka rovire cyangwa indi misemburo bagenda bakira mu binyobwa bigiye bitandukanye kugira ngo bibashe gushya. Hari umusomburo ushobora gushyira mu kigage cyangwa se mu bindi bintu utaze kugira ngo bibashe gushya vuba ndetse bize no gusindisha abari bwa binywe. Uyu ni nako uyu musemburo umuntu wese nawo uwufashe uba muri bino biyobyabwenge banywa, nawe ushobora guhita usembura mu mutwe wawe. Mu mutwe wacu niho ibintu byose bipfira. Mbere yo gusinda ibintu byose bibanza gupfira mu mutwe. Iyo kano karemangingo kamaze kwakira bino bintu cyangwa se zino droge cyangwa se zino aside, gahita gatangira gutanga izindi mbaraga zitandukanye mu mubiri ndetse kagatangira gusohora andi ayo twakwita cyangwa se izindi mbaraga zitandukanye, zigasohoka mu mubiri maze zigatangira kurwana n'abasirikare b'umubiri, zigatangira kubaca intege ku rwego ruri hejuru.
aha ngaho utangira kuyoborwa na wa musemburo waturutse kuri cya kinyobwa wanyweye cy'ikiyobyabwenge. Mu minota mikeya cyane uba watangiye guhinduka undi muntu utandukanye n'uwo wari uri we. Ntago ari aha gusa birangirira, kuko nyuma y'ibi ngibi nk'uko nabikubwiye, bikimara kuva mu mutwe bitangirira ku gihaha nanone, aho umwotsi w'itabi uhita utangira kwangiza igihaha byihuse cyane. Mu myaka ibiri gusa igihaha cyawe kiba cyatangiye gutandukana n'icy'abandi bantu basanzwe, maze mu minsi mike ugatangira guhumeka usemeka cyangwa se ugatangira kubura umwuka. Akenshi bikunze kuba ku bantu b'abasinzi cyane cyangwa se ku bantu b'abanywa itabi. Akenshi nko kurwara inkorora usanga byiganje cyane ku bantu banywa itabi, ari naho bavuga yuko haturutse kino cyorezo. Icyorezo kigeze kuza cyo kurwokorora cyane, ni indwara y'igituntu, icyo abantu bose barwanyije bivuye inyuma. Iki ngiki bavuga ko gishobora kuba cyaraturutse kuri bino biyobyabwenge byitwa itabi. Niko byakoze cyangwa niko byaje? Uku niko kuri uba ugomba kumenya. Hari abavumbuzi benshi cyane bavuga yuko itabi ryinjiza amamiliyari menshi cyane atandukanye, iyi ikaba ariyo mpamvu ishobora gutuma nanone abantu batarireka. Ariko se buri leta yose igira abayobozi babasha kurwanya ibiyobyabwenge bigiye bitandukanye, ni ukubera iki badashobora kurwanya itabi kandi bazi ko itabi ryica abaturage batuye icyo gihugu cyabo? Bavuga ko itabi rishobora kuba ryinjije imwe mu misoro ifitiye igihugu akamaro, ndetse kandi bavuga yuko umuntu unywa itabi nawe babihatiriza, kandi umuntu wese unywa itabi aba abizi neza yuko iri tabi ari ribi kandi azi ko rishobora kwica ubuzima bwe, ariko akanga akarinywa. Bavuga ko ahangaha nta kosa bafite, cyane yuko Nyabarongo yica uwo yizaniye. Nyuma yo kubikubwira bakanabikwandikiraho ukaba ubireba, maze ukajya kubyiyahuza, nta kindi baba bakeneye gukora uretse kukwihorera. Nta mwanya wo kugufungira kwiyahura ukoresheje ibiyobyabwenge nk'iri tabi washobora kubona. Ariko nanone uramutse ushatse gufata indi ntera yo kugenda ubyamamaza cyangwa ukabiha abandi bantu, ahangaha bagufunga bivuye inyuma. Ngayo nguko nimba uri umunywi w'itabi, menya yuko igihe nikigera, igihaha cyawe cyamaze gutobagurika, uzatangira kubura umwuka wo guhumeka, ugatangira guhumeka insigane. Icyo gihe nubimenya uzamenye ko kabaye, maze utangire kwambaza iyakuremye, usabe imbabazi, kuko nta handi uzaba werekeza uretse mu gupfa. Abantu mwese munywa itabi nabagira inama yo kurireka, kuko nta cyiza cyaryo. Nahansoreje kino kiganiro cy'ibiyobyabwenge. Nyina ari Nsabimana Jean Bosco. Reka duhurire mu bindi.